Ubukwe ni ryari cyangwa uramuheza imihanda bwawe na Marina? Kandi urumva ngo turamutse tubupanze tutagutumye. Humura nibiramo kabibara. Oya, jewe nubundi jewe nkunda kuvumba. Barabizi. Umuvumbyi. Pitazi namategeko. Nazada. Kibona keretse urubuga. Wakubise n'imyenda nirwo rutamubera. Wakubise n'imyenda ejo bundi ku itariki urukundo. Urubuga ejo bundi rwamujeho. Oya Peter, ndikubwira ngo ibintu byose biramubera cyane. Nese ko wavuze ngo urubuga ntiruramubera, kuvuze ngo urubuga ntiruramubera. Rwigeze rumubaho kugira ngo ubone ko rutari. Kandi nkubwira ko rutanamubera dukwiye no kumubaho. Icyo nshaka kuvuga yambaye imyenda. Nese urarutegeka urubuga wenda ruzaza rumubera. Ntabwo ruzamubera. The Choice Live. Ko gifunze cyane. Ni wowe iva bavuze cyangwa dusegereza undi. Ni wumva ndi azaba ari fake. I'm not sure. Ibyo bintu utangiye rero kuzana abakunzi ba Team B ntabwo byadushimishije. Urafata Tiger, ubundi turinzwe n'intare. Urangije ufata Tiger, ugishyigira Video Vixen. Kuki ikiganiro gitangire aho ngaho? Uko ni wowe utangire ku ntsinzi. Muraho mumeze neza. Ni wowe uhereye ku ntsinzi. Kuri njyewe. Ninjyuzanye ntsinzi. Ariko nta kibazo. Ubundi cyagomba guhera he wa mugani? Ngabwire ikintu wavuga urenze ku ntsinzi. Ubwo noneho waba ushakiye ubwoya ku igi. Ubwo noneho nijye waza ubihuhura noneho. Bihuhure nyine n'ubundi wabitangiye. Iva, turahangaha. Nijye ugiye kubaha ikiganiro. Oya, turaha nta kibazo. Badutemo hano se ko ari kare. None se wa mugani Iva, tutanabiciyeho wa mugani. Wumvise abantu bavuga yuko wagize The Ben mu Vixen mu ndirimbo yawe. Wabifashe gute? Wabivuga hehe? Icyambere cyo ntabwo. Njyewe nk'umuhanzi ntabwo nabuze umufana kuba yafata ikintu mu buryo ashatse cyangwa kuba yagira icyo avuze ku cyo akunda cyangwa ku cyo yabonye. Kuri njye ntabwo najya mu marangamutima y'abantu ngo nibaze ngo kubera iki babikora. Icyo nzi cyo ni uko bazi neza yuko The Ben ntabwo ari umuvikisi. He's a big star, ni umuhanzi munini cyane mu gihugu. Kuba yamuvikisi ni ibintu ndabizi ko nabo babizi neza ko byashoboka. Ariko bijya bibaho bro, ntabwo urabona umuhanzi wa Danjetse. Ashobora no kuba. Nk'urugero nkawe, wabaye umuvikisi mu ndirimbo ya Marina. Yego cyane. Si ibintu bisanzwe. Ushobora kubikorana urukundo bishatse. Ariko we ntabwo yabaye umuvikisi. We yabikoranye urwango? No, we yararirimbye. Nuko nyine mudashaka kubyemera. Nuko nyine tutabyumvise. Wenda abafana ntitwababaza impamvu batekereje ko yaba umuvikisi. Ariko we twakubaza impamvu yafashemo akanya gato. Ku buryo yari indimo ntibanamumenye. Twahindura imvugo ho gato mubyita ko yabaye mu Vixen. Hoya nyine kuko babivuze. Kuki yaririmbyaga wenda. Hoya ko yari akaririmbye se? Cyane. Karimo? Mubaze. Urashaka kumbwira ko utumvise Ben mu ndirimbo? Sha. Naramubonye gusa. Sinzi. Ni wowe rero ubwo nsinzi. Nijye ufite ikibazo. Witinya kubivuga rega. Wowe ufite ikibazo niba utaramwumvise. Uyu mfura mama ukagira ikinyabupfura. Ubu wanze kuko ufite ikibazo. Chorus ya mbere ni ya kabiri. Ni Ben uzikora. Hagakurikiraho ya Maria, hagakurikiraho yanjye, hagakurikiraho ya Maria Yohani. Erega twebwe abanyamakuru buriya tuba dushaka gucurujijo. Twebwe ikibazo tubabaza ibibazo mukaya ngo tubyemeze. Turimo turakonfaminga. Ubu njyewe mfa ikibazo cyanjye gifashije abanyarwanda n'abandi bantu babyibeshyeho gusobanukirwa barimo na Skype cyane. So njyewe icyo nashaka kuvuga kuri iyo subije ni uko nyine abakomeje kuvuga yuko yabamuvitse ndabizi ko ni byiza ko twisanzura cyane ariko sometimes tuzajya dutanga ka respect runaka ku bantu
aramutse anashatse ko mu Vixen yaza no muri video yanjye ntanaririmba akayicaramo ko ari nk'inshuti yanjye kandi wese sujya muri video z'inshuti zawe cyane wowe mu Vixen aherutsemo rwose ari mu kiriziya ahantu turetse no muri kiriziya muze mu ndirimbo ya Jire muzi niyo yunguye niyo ya Jire ari kuvuga yo mu kiriziya niyo ndi kuvuga yo mu kiriziya muze mu ndirimbo nyinshi naba atarimo no kuvuga niyo sheri wawe nagiyemo sheri wande sheri wawe bitwaye iki se niyo nagiyemo bicho nabyo nibyo uko byumva ariko ntabwo uri mu Vixen ese ese buriya se nabo muri za Vixen bivuga iki buriya se nari Vixen Movitse ninga wagira ngo waje mu ndirimbo nka ufite role nyine yo kwatinga nka wagira ngo Neraje kwatinga n'ese nari ndiyemo Nesa rubwa ari yanje Hari ijwi ryanje uva muri vira Okay Jewe si oya ngene ikintu hari kumva ni uburyo ki kuvuga ku muntu yaba mu Vixen mu ndirimbo yundi bikuyeho respect agomba Gute kandi tubona ko bishoboka nkuko nawe wabaye mu Vixen mu ndirimbo ya Marina n'undi na Peter yaba mu Vixen mu ndirimbo ya Dawudi muri iyo turi kuvuga nuko nyine mu ndirimbo umwe mudashaka kwemera yuko yaririmbye Oya twe turi gushaka kumvisha abantu ko yaririmbye dukuraho urujijo dukuraho urujijo nago twe turi kwemeza ko ataririmbye twe turi gukuraho urujijo Okay tukana clearinga ko kuba mu Vixen atari igisebo atari ibintu bibi ntago ari igisebo aramutse abishatse ariko rero bo kumwita umuntu ngo ni mu Vixen kandi yarimbye mu ndirimbo ntago aba ari fresh nibyo ndi ko ntago ari fresh ari ibyo ngibyo twese tujya mu videos z'inshuti zacu kandi tukazi oya niba yari rimbyemo ntago aba Vixen ariko twe turi kumwe bisounding ukuntu kubora aba Vixen kuvuga ngo umuntu ngo byivuze niyo bavuga ni support nagiye gutanga ariko mu Vixen naba yaje mu kazi bro ngavuga ngo nafashe Titi Brown cyangwa Dudu Breeze cyangwa umukobwa runaka wenda nyabo umukobwa runaka ushinzwe gukora ba usanzwe ukora ku kazi akaba ari ufata posti yo mu ni kiyagiye Titi Brown agifunze ubuse yajya atajya munsi ibyo yari ishwe byarashize simba ari n'ubushuti nawe yajya yajya mu mana wora shaka gusenya ubu best bw'abandi cyakora ivangiyewe ku ruhande rwanjye man nubwo nta ngofero namba ariko kudesha po kabisa uburyo usubiramo zino ndirimbo birarenze kandi uziguhitamo izo usubiramo zose ziba indirimbo zihambaye koze kuva mbere bro kabisa ya ni ibintu bidasanzwe buriya Maria ntago yakugoye ntago yangoye kandi iriya ni indirimbo idasanzwe buriya ubuhanzi dukora ni nkatwe ntidusaza abo tuzahura nabo ntago tuzabagora umuziki n'ibyishimo muziki ntabwo ugomba gusaza so umuntu wese wakumva yuko igihangano cye wenda arebye n'agaciro gifite ugiye kugira imbaraga nshya zindi ndumva yuko atabyara nta nubwo yanakunaniza kandi rega bariya ababyeyi bacu ni imfura cyane baratojwe cyane ibintu byo kumva yuko igihangano cyagira imbaraga kurusha nabo barabikora So ubwo bikureho urujijo rw'abantu batekereza yuko hari bagenda bagasura indirimbo y'umuntu batamubajije bakayishyira hanze bitwaje wenda ko nkamujyana muri studio oya ndi kuvuga pana kumujyana muri studio nyine ahubwo bumve ko bashobora no kubegera byoroshye ko bakorana ahubwo kugira ngo basane ni byiza mu buryo bugize no gusa nanashishikariza abandi bo ntabwo babikunda bo hari abajya babiyongoza bagafite ibihangano by'abandi batabatse uburenganzira ngo mu tipe ya gari ya none no kuri credit nana mu yaga itishira ho by me by runaka kandi nyirayo ari so ya numva benshi batabikunda ariko hawe twagira n'icyo kibazo ko deja ngiye niba narakoze igihangano ngomba no gukunda na nyiracyo kandi nkamugomba icyubahiro nkamugomba respect so your respect rero niba n'indirimbo nyikunda ngomba kubanza kuyihanyira igihe so kugira ngo ngiye mfate decision yo kuvuga ngo kino kintu ni projet nayikora first ubonekereza nyiri projet tukaganira nkamubisha ibitekerezo mfite yaba ari tayari tukayiyoboka cyane ni sawa cyane sinzi nimba ninjye gusa ubitekereza ariko abantu benshi batekereza yuko ushobora kuba ufite inkomoko mu Burundi nibyo ako yarabi clear ariko ibyo ngibyo byose bigarutse mu byo umwe wo mu Burundi byose bigarutse se kubera oya nta kibazo ariko bitwaye kize sinzi impamvu ngiye ndumva ari nk'ikibazo kindi washaka kugana sinzi impamvu mu mutwe binje uko ikibazo atari none se urugi urumva cyaba ari ikibazo ahubwo ukugira icyo washaka kugira icyo nashaka kwibaza ufite umubyeyi umwe wo mu Burundi ukagira n'undi w'umunyarwanda ni kuba bikiriya inzu bivugaho ariko ukabona ko wisanze cyane mu Rwanda kuruta ko twakubona i Burundi
tufite amatora urimo urakora initiative zikomeye cyane kugira ngo amatora yacu agende neza kandi unashyigikiye umukandida wa RPF biterwa na politike yacu nziza cyangwa nuko ari kubarizwa muri kano kanya ubaye ni Burundi hakaba amatora nabwo wa contributing ariko ndakeka ko mfite amahitamo ndi umuntu mukuru mfite amahitamo kandi mfite uburenganzira bwo gukora icyo nshatse so kuba u Rwanda njye runtegeka cyangwa runsaba kuba nakora ibyo dushatse cyangwa njyewe umutima wanjye usaba kuba nakora ibyo u Rwanda rushatse ako kanya umuvuze ni koko uri kubyumva cyane ni ubushake bw'umuntu ubushake bwanjye nta muntu wantegeka kuvuga ngo ndakora iki ngo nukore ibyo ngibyo ntabwo iwacu benshi benshi ugiye no kujya gushishozamo cyane bagiye bavuga urundi ni benshi kandi kubera amateka cyane twabaye mu mateka adasanzwe so abavuye za Uganda abavuye za Congo ubuse baza kubabwira ngo ntibaze gutanga umusanzu mu gihugu wapi nibazakunda urwanda bagomba kubazarwubake ahubwo akabazo kigeze no gushaka kuzamuka kuri Dr Cloud kuri Twitter niyo mpamvu buriya mbambibajije kubera ko rakode nagiye kubivuga ndabona shuru amateka twanyuzemo benshi harababaye impunzi bamwe tubaho no buzima butari bwiza bagemera so uyu munsi ntabwo twaza kuvuga ngo sinzi impamvu ibyo bintu turi kubiza ariko ndakeka ko icyangombwa ni uko impamvu umutima wanjye niba ushaka gukorera u Rwanda uzarukorera kabisa cyane icyo ngiye nicyo nashaka kumva ahubwo yuko umuntu agomba kumenya ko afite uburenganzira bwo gukora icyo ashaka ubu se turetse n'ibyo ngibyo kuba mfite mbo ndi umunyarwanda si byo se ntago nta bantu bava iwabo bakajya za Burayi za Canada bakagaruka ari abakanadiya ari ababiriye badafite n'ayo maraso ubuse barabanga wapi hari uwo baraza aha ngaha bamubwira ngo wagire umunyarwanda ugaruka ufite pasiporo ya Canada usubiye iwanyu ega isi ni imwe none si ibyo ngibyo baba bazana turi muri 2024 n'abagifite izo mind iyi si tubamo ntabwo umenya uko bigenda so nkanjye rero ndi proud yo kwitwa umunyarwanda ndi proud yo gukorera u Rwanda ndi proud yo kuririmba ikinyarwanda ndi proud yo kuba free kuko n'igihugu kidutegeka kwisanzura kabisa biranabidusaba tuzabyinitse ntabwo tukibaho ntabwo tukibaho bwa buzima bwo kwihishahisha uratinya kuvuga uratinya iki tuzayibye buriya nari nzi ko Iva nta kintu kitamubera wasa kibona keretse urubwa wakubise n'imyenda ni rwo rutamubera wakubise n'imyenda ejo bundi ku itariki urubwa ejo bundi rwamujeho Oya Peter ndikubwira ngo ibintu byose biramubera cyane. Nese ko wavuze ngo urubwa ntiruramubera, kuvuze ngo urubwa ntiruramubera. Rwigeze rumubaho kugira ngo ubone ko rutana. Kandi nkubwira ko rutana mubera dukwiye no kumubaho. Icyo nshaka kuvuga yambaye neza. Nese urarutegeka urubwa wenda ruzaza rumubera. Ntabwo ruzamubera. Mu bantu rwabera ntabwo umuntu muri rwa. Wenda nkawe rwakubera da. Ibye rusanzwe rumbera. Iva ntabwo urubwa rwamubera. Iva yaje kuri stade. Ku munsi itararenga. Ugategereje. Yararenze kuri Iva. Hari abantu bita bakire barenze uruhombero. Iva yarenze kuri urubwa rwamubera. Yaje kuri stade yambaye bote kabisa umuhungu ndavuga ati kabisa. Ndibye muri stade yose mbona Marina niwe wundi wambaye bote. Bote wamushimiraga. Ntabwo ari siriyemo. Bote ni imyenda byari bijyanye. Twafite ntabwo uri stade ahubwo ariwe. Ubundi dukora no gute. Kata Iva si ubundi urashaka kuvuga. Mwaje mwambaye neza si byo. Ninde waje wambaye nabi. Ni wowe. Gusa waje wambaye ikabutura ku munsi wo kwibohora. Uri kumva? Ahubwo baramuretse arinjira. Ni amahirwe nabwo nuko yitwaje ngo ni Philippe yakoze ibijugumira. Mwari mwabivuganyeho mwari mwabipanze cyangwa mwahuriye hariya rwose. We na Marina baje wambaye imyenda bote n'imyenda ubona iyo. Ako babu nawe. Uba wototera umuhini kandi ushaka isuka. Iyo uvuga uti dress code yawe na shere wawe ku munsi wo kwibohora mwarayipanze cyarago bwari bwari. Urasa ku ntego. Si mpamvu dukorana si. Ni mpamvu dukorana. Rata mwarabipanze cyangwa uri hari. Ahubwo mubaza uti ni Marina ubitegura cyane wowe. Ngira ngo ugwa mubajije. Ubwo ndasubiza nde wowe cyangwa subiza ushaka. Ana no buryo mwambaye bisa muri no kubaza bisa. Sinzi ngo ndabaza. Ngo rero gusubiza byoroshye ni banze. Guhera kuri njye ukwegereye. Niko. Ubwo reka tugende mu gake kandi bipo byiriya myenda. Iriya myenda niyo yabaho igihugu. Nari kumva n'abantu benshi bari kubaza ngo mwadodeshereje he ntabwo twatwigeze kudodesha. So, uriya munsi ni umunsi ukomeye cyane kuri buri munyarwanda wese ndakeka. Ahari uri mu gihugu n'uri hanze y'igihugu.
bitewe n'amateka nyine twavuga mu kanya twanyuzemo. So iriya inform ifite amateka akomeye cyane. Iriya niyo yabo igihugu u Rwanda, ingabo zacu, intwari zacu zikifata iki gihugu niwo mwenda bari bambaye. So kuba twa tuwambaye ku munsi wo kwibohora ni message twashaka gutanga twebwe, kandi ntabwo ari byo badoze. Wabyumvise ariko uko bigenda kose byaradozwe, kumvuga ko ntabwo ari byo badoze. Ntabwo babidodesheje, ntabwo twe twabidodesheje, ahubwo wenda yes bo ntabwo babidodesheje. Ubwo numva icyo nshatse kuvuga, so twe twabyambaye muri kadro yo gutanga message yo kwibuka agaciro ka kiriya inform no kwibuka abakoze kiriya gikorwa, kugira ngo uyu munsi ibyishimo dufite n'amahoro dufite tubibutse kuriya mwambaro twari twambaye ari wo bagejeje kuri uyu mwambaro muri kubona mushya utuma mwese mwidagadura. Yego, ubwo aho ngaho uransubije, ariko ngira ngo Peter ntabwo uramusubiza ngo ni wowe ubitegura cyangwa ni Sheri ubitegura. Sheri ho Sheri se ko numva muba mwaradushingiye, kandi kugira ngo yari yaba umugore ubitegura uwo ari we wese. Bo igitekerezo ni igihe wakizanye nagiye wana gikoze, usibye ko ntakizanyije from nowhere, nuko twagombaga guperforminga intsinzi. So intsinzi rero twagombaga guperforminga, iyo message twagomba kwitanga bitewe na inform twa dufite na message turi butange mu ndirimbo. None ikibazo kiragira kite, Marina ko ari umukobwa ukuze nawe ukaba ari umusore ukuze, ubukwe muzabukora ryari cyangwa nta gahunda mufite? Nk'inkundo ariko nta kibazo, buriya kwibohora kwiza no kwibohora ubusore. Tubanze tuvuge ku nkotanyeho gato. Rego Rugamba, Urugamba umusaza yararutsinze, Jenoside yarayihagaritse, sibyo? Ubu ngubu igisigaye ni ukubaka umuryango nyarwanda utekanye ukomeye. None ni ryari? Ntabwo tubyanze, ariko rero niba tuvuga ikintu kimwe tubanze tugisobanure. None se ubu tuvuye gutegura imyenda, tumenye uyitegura n'utayitegura, urumva tutakiri mu muryango. Ubukwe ni ryari cyangwa uramuheza imihanda bwawe na Marina? Kandi urumva ubwo ngubwo turamutse tubupanze tutagutumye. Humura n'ibiramo kabibara. Oya, jewe n'ubundi jewe nkunda kuvumbya. Barabizi. Ni umuvumbyi. Peter zina amategeko. Naza da. Nushaka ntuzivuna uyikore Peter. Ya bari na karibu cyane. Ariko rero mu mwanya ibyo bintu bidahari. Nta gahunda. Ariko rero nsinyi nzima mu babyumvika. Icyo kibazo ko cyoroshye irahari cyane ihari twe no kumva. Kinyibarize njewe. Sa n'ukibaza ariko n'ushirimo Marina nyine ubaze nimba uzigira Sheri cyangwa ntawe ngira. Mwumve ngiye kunyisubiza mu buryo bworoshye. Mbaza. Ufite umukunzi? Ndamufite. Mufite gahunda y'ubukwe cyangwa ntayo? Turayifite. Wabyumvise? Wowe kuba ufite umukunzi ntitubigaruka. Ahubwo mufite gahunda y'ubukwe cyangwa ntayo mufite? Nase ikibabwira yuko umukunzi mfite ari uriya, ngomba gushaka ari uriya. Nabwo wadukura mu gihirahiro niba twibeshya. Ariko nigeze kubaza umugabo, nigeze kubaza Judite. Judite uramuzi, wahoze akundana na Safi. Ndamubaza ati se Judite mu buzima bwawe wigeze ukundana byo gucuma igihe? Arambwira ati harya buriya byambayeho. Arambwira ati muri segonderi nakundaga n'abanego. N'ubu nabo barabyemerewe ariko gukundana ntabwo. Wari kukubaza ngo ubizi gute nimba ari uriya azagira umugore cyangwa si ko umubajira? Ushobora kutamugira umugore. Ikibazo ni uko muri kudushinja ko nyine ibyo ngibyo mushaka ko tubahe ama invitation n'ibiki, nk'aho nyine you confirm nyine ko nyine. Oya we nyine, kandi uri kudukura mu rujijo. Uri hano, erega abanyarwanda badukurikiye. Uri kudukura mu rujijo. Ndi hano kugira ngo usubize ibibazo byanyu, ariko pana kunyemeza ibyo mwe mushaka. Wewe twa turi kubaza mufite gahunda cyangwa ntayo? Iyo gahunda iramutse ibaye uzabimenya. Niramuka ibaye ubwo ni ukuvuga ko ubu ntayo ihari. Hewe, Rwamagana turacyagora. Ni sawa cyane. Iva, indirimbo. Ariko muri iriya speech wowe Knowless yavuze ntabwo Marina yivuze byagushimisha. Avuze ati njye n'umufasha wanjye Clement. Nawe akavuga ati Bwana Chairman, iyi Rwamagana ureba yacu. Njye n'umufasha wanjye Iva. Ntabwo wamwifuriza ko avuga iyo speech. Ku buryo wakumva wamuheza imihanda ukavuga ngo nta gahunda yo kumurongora ufite. Ninde wavuze ngo azamuheza imihanda? Iramutse ihabaye bivuze ko idahari. Ariko Peter. Bigeze mvuga se ko nzahe. Erega umuntu ukunda mushiki we amwifuriza ibyiza. Marina, ubu niba nta gahunda umufiteho kuki uri kumutinza? Nibyo. Ni ikibazo ntagari ukwezi. Ese ndi kumutinza nkanda ahubwo? Ni ikibazo.
Ntabwo nemeje ni ikibazo. Ndi kumutinza nkande. Yego rata. Ganirije. Reka tubyihore rata. Indirimbo insinzi ntiyasohotse. Nziza cyane. Ntiyarimo wowe na The Ben na Marina. Cyane. Na Marina Yohana. Iyo ni imwe. Harya yindi yatangiye aririmba yitwa. Muhaguruke yaje. Muhaguruke. Yitwa Muhaguruke yitwa. Muhaguruke yaje. Muhaguruke yaje. Abagabo rero. Ngenda nayivuze neza. Muhaguruke yaje kabisa. Nge sindayivuga. Naza na Imagine nabonye ubabasha. Ubashoboye. Ku buryo aka kanya warwanira kuba Imagine. Biriya bintu ntabwo wabirwanira. Ndamubazanira mu kanya. Nabonye ubabasha. Bisaba cyane ngira ngo Peter na n'igihe kiba kiri kugenda. Iva afite indirimbo nziza cyane wenda bamwe mu Banyarwanda barayibonye. Ariko n'utarayibona agende kuri YouTube channel ashaka indirimbo insinzi yasubiyemo yari ya Maria Yohana. Ayisubiramo ari kumwe na The Ben. Na Marina na ubwe ni ndirimbo nziza cyane kandi turi mu bihe by'amatora campaign ziracyakomeje ariko ku munsi wa nyawe ku wa mbere ku itariki 15 umunsi w'umukandida kandida wawe uzatsinda uwo ari we wese uzakoresha iyi ndirimbo murebe hano ni barebe neza hano yego ni ku gipfunsi cyane urumva ko izi kara ntago zijya zihinduka ubundi nizo zatojwe n'Imana Yewe ese uje umenye iki yamakurera hagara ndabona mburamo ubururu gusa si umutuku n'umweru ni sawe ariko tuzabisobanura nyuma muri uyu umukara n'umukara ku ngofero uriho n'umukara haraburamo ubururu nduvuga ngo tuzanabisobanura nyuma ariko buri ari amakurera y'ibyo byose bafite byahagarariye nkuko mu ibendera ry'igihugu tuvuga tuti cyatsi gihagarariye iki umuhondo n'ubururu ariko nanone giye nako kiba kiri ku Rwanda rwacu ngira ngo nkuko twababwiye Iva muziki yagira ikinavuga ku ndirimbo y'insinzi tugana no ku musozo The Choice Live